rekana ngire mbasoze ico te mudukurikirana buri munsi mu biganiro byacu byivuga butumwa ya gutegurwa na Back to the Bible hano muri Holland reka twongere tubishimire kandi tubabwire ngo mukomerere mu mwami nifuza ko dukorana ikiganiro muri kano kanya narababwiye yuko sinshobora gukora ikiganiro ntafite icy'umwuka w'Imana aba yambariye ngo amishurire kugira ngo mbashe kukibagezaho kuko tubagejejeho ibitekerezo byacu gusa ntacyo byabamarira ariko yari hishurirwa rivuye ku mwuka w'Imana nuko riba riherekejwe n'imbaraga z'umwuka wera kandi ubwo butumwa bufite abo bwagenewe abari bo bwumve bukabafasha kubafite inyota n'inzara byo gukiranuka bafite inyota n'inzara byo kumenya umwami kandi no kuri babandi bafite umutware igihe kinini bavuga bati Kristo twiyereke Kristo twihishurire ayindi nzira y'Imana ikoresha mu kutwihishurira uretse kutwihishurira mu magambo yayo niyo mpamvu hari aho Imana yishimiye guha ubwiru bwayo kugira ngo ubwo bwiru babugeze ku bandi hanyuma umwuka w'Imana yemeza imitima y'abafite inyota n'inzara kwakira ubwo buntu muri buka rero ko tumaze iminsi tubagezaho ibiganiro bitandukanye hari audio derutse kubagezaho ivuga ku bijyananye nuko Yesu atajya avangirwa cyangwa se atavangwa sumuntu nk'abandi ushobora kumuvangavanga n'ibintu byose tant turi muri we ubundi uri muri biriya wagiye muri ibi wagarutse muri ibi ngo umuvangavange n'umuco n'umwijima kuko ni umuco wuzuye kandi abari muri we nabo bagomba kuba umuco kugira ngo bamurikire abari mu mwijima kuko niko ubutumwa bwiza butubwira topic iyo turi buganire uno munsi irasa nk'ikompleta iyo topic twavuze yuko Yesu atavangwa cyangwa se atavangirwa topic tugiye kuvuga kuri uno munsi wa none turayita kudasenga ibigirwamana kudasenga ibishushanyo iyo bavuga ibishushanyo abantu b'abanyedini cyangwa se abanyamubiri ibishushanyo bahita babona bimwe bimanitswe mu mazu bya Bikira Maria bya Yesu n'ibindi bishushanyo by'abahindi by'abashinwa Buddha za Krishna ibintu nyine abantu baba barabaje bakabipfukamira bakabisenga ibyo nibyo abantu benshi bishyiramo ko ari byo bishushanyo oya ibigirwamana ni ikintu cyose gishobora kuramplasa Imana rurema mu mutima w'umuntu cyangwa se icyo kintu cyangwa se uwo muntu cyangwa icyo gikorwa ukagishyiraho umutima cyane kuruta gushyira umutima cyane ku Mana rurema icyo kiba kibaye ikigirwamana dufite ibyanditswe byinshi rero turi bukoreshe ariko ndakoresha bike kuko bitari budukundire peut-être kubikora icyarimwe ngo tubirangize turakora amavolume atandukanye iyi ni imba volume ya mbere tutangiye nidukundira turaba tumaze kuyivugaho byinshi bihishura ibigirwamana hanyuma nibidukundira twongere tuzabakorera indi volume ya kabiri ikomeza guhishura ibigirwamana ijambo ibigirwamana ni ikintu cyose kimuri Imana mu mutima w'umuntu ni ikintu cyose umwana w'umuntu yashyizeho umutima cyane akibagirwa Imana rurema kiba kibaye ikigirwamana mu byanditswe icyaha cyakunze kubabaza Imana kikarakaza Imana ni musome igitabo cy'Ancien Testament isezerano rya kera hagati Imana iri mu Bisirayeli iri hagati muri bo nta kindi cyaha Imana yakondana n'ubwoko bw'Abisirayeli uretse gusenga ibigirwamana izindi ngeso zose Imana ntigiraga iziha agaciro cyane ariko hari ibintu bibiri byababaje Imana cyane muri Ancien Testament Imana data ikintu cyababaje Imana ni ukuntu imitima y'Abisirayeli yarekuraga amategeko ikava ku mategeko y'Imana bakica isezerano basezeranye nayo ku musozi Horebu bagahita bajya kuramya gusenga imana z'abanyamahanga barangiza bakibagirwa Imana rurema yabakuye muri Egiputa bakongeraho none no gukora za ngeso z'abanyamahanga za gipagani nicyo cyaha gikomeye muri Ancien Testament cyaje kibabaza Uwiteka gusenga ibigirwamana Imana igiye kubaha amategeko y'Abisirayeli tubibona mu gitabo cyo kuva igice cya 22 duhere ku murongo wa mbere ni naho tugiye guhera ikintu cyitwa gusenga ibigirwamana Imana ivuga aya magambo yose iti Nduwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa ibanje kubibutsaho yabavanye kugira ngo bahibuke batayibagirwa
kandi mu nzu y'uburetwa numva ko barabaretwa ntukagira izindi mana mu maso yanjye ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka ntukabyikubita imbere ntukabikorere kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha nkora abana gukiranirwa kwa ba se nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza kubuzukuruza babo b'ibihe igihumbi 7 ntukavugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe kuko Uwiteka ataza mubabarira nkutacumuye ngira itegeko ribanza mu mategeko 10 kudasenga izindi mana kudasenga ibigirwamana tugere no kwinjira mu kuntu tureba ukuntu ibigirwamana ari byinshi kandi Imana ari nyinshi umuntu yacunguwe kugira ngo cyangwa se twacunguwe kugira ngo mu buryo bw'umwuka mu ntekerezo zacu mu byiyumviro byacu hatagira ikindi kintu cyari cyo cyose gifata ikibanza mu mitima yacu mu ntekerezo zacu uretse Imana rurema yonyine kandi nayo tuyiheshejwe no kwizera umwana wayo Yesu Kristo niyigomba kuba premiere niyigomba kuba iya mbere niyugomba guhanga amaso niyugomba kubwira ibibazo byawe niyugomba gutakira niyugomba kuganyira niyugomba kwizera nicyo cyubahiro cy'Imana icyubahiro cy'Imana nuko umwana w'umuntu Imana mu mutima we mu bugingo bwe Kristo abo wa mbere iyo haje ibimubanziriza hakaba hari ibindi ushyizeho umutima byaba ibintu byaba abantu byaba amafaranga icyo ari cyo cyose kiza kigafata plus ya mbere mu bugingo bwawe umutima wawe mu ntekerezo zawe ukagitindaho ukagishyiraho umutima nu ugihaha ugifitiye umururumba cyane igihe kirekire kiba cyamaze gusimbura agaciro ka Kristo mu bugingo bwawe deje bamaze kuramya ikigirwamana mu buryo bw'umwuka Imana yari bahaye itegeko irababwiye iti ntihakagire izindi mana umbangikanya nazo ntihakagire izindi mana uramya iryo ni ryo tegeko bahawe ku musozi Horebu nacyo cyaha gikomeye cyagiye kigusha abisirayeli kikabazanira ibyago n'amakuba ni ukwimura Uwiteka Imana yabo yabakuye muri Egiputa mu buretwa bakimika izindi mana mu mitima yabo aya magambo arongera agashimangirwa n'igitabo cya Mariko tujya tuhavuga ariko reka twongere tuhasome kuko ibyanditswe iteka bihora ari bishyashya muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 28 n'umunani hano naho hari amagambo akomeye yuzuriza rino tegeko ibi tuvuga n'iby'umwuka utumva inyuguti ahubwo byumve mu buryo bw'umwuka abarokore dufite ingeso yo kujya mu materaniro tukabyina amakorasi tukaririmba duti Yesu n'uwambere n'uwambere ntago ari uwambere ntitukabeshyane hari ibindi twagize ibya mbere biriya ni emotion na sentiment ni spectacle tuba turimo z'amakorasi kugira ngo dukore siporo yo kubiri ibyuya no kwinezeza mu muziki ariko Yesu si uwambere nimba Yesu ari uwambere koko muri we roho yakotemwe urabizi neza ko ari uwa mbere cyangwa se ko atari uwa mbere ariko nimba ari uwa mbere icyubahiro kibi cy'Imana ariko nimba atari uwa mbere ukaba ufite ibindi washyizeho umutima kumurutisha uce bugufi ubyihane Mariko 12:28 itegeko rusha ayandi gukomera nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenya yuko abashubije neza aramwegera aramubaza ati mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe Yesu aramusubiza ati iby'imbere ni iri ngo umva Isirayeli babwiwe amategeko kuko bari mu mategeko
bari mu mategeko aracyabatwaza aracyababwira amategeko kuko ntarapfa ngo abambwa azuke noneho kubaho kw'Imana kwimukire mu mitima y'abantu baracyari mu mategeko rero Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine nuko rero ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose c'est-à-dire nimba hari ibindi ushobora gukunda ukabikundisha umutima wawe wose kubirutisha Uwiteka Imana yawe biba byamaze kubibigirwa mana n'ubugingo bwawe bwose ubuzima bwawe bwose bucengerwemo no gukunda Uwiteka Imana yawe baracyari mu mategeko nk'uko nabibabwiye n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose urumva n'imbaraga inguvu zose zibaho priorité ikiza mbere mu gukundwa n'Imana niko itegeko rivuze ukundisha Imana umutima wawe wose n'imbaraga n'ubugingo n'ubwenge kuvuga ngo nimba hari ibindi ukunda apart akote yibi ngibi Kristo ahamije hano muri Mariko ubusenge bigirwa mana rya kabiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda hari indi tegeko rirushaho gukomera turi mu gusenga ibigirwa mana none tugarutse gatoya tukisuzuma twebwe abiki gihe twahamya neza yuko imitima yacu ikunze Kristo n'imbaraga zacu zose n'ubwenge n'ubugingo reka mbabwire yuko tu abakristo tujye twemera ko turi indyarya turaryaryana ariko Imana ntago bajya bayiryarya abantu dufite ibindi dukunda byatubereye ibigirwa mana ibi ni bimwe bituma habaho inzitizi zituma wifuza kubona ukuboko kw'Imana mu by'umwuka mu by'ubuzima bw'imibereho yawe ya buri munsi ngo wumve presence yo kubaho kw'Imana ubone ukuboko kw'Imana muri Kristo Yesu bikakugora cyangwa se nanjye bikangora kubera iki kuko hari ibindi nakundishije umutima wanjye hari ibindi nakundishije ubwenge bwanjye hari ibindi nakundishije ubugingo bwanjye shizeho umutima icyambere nimba ari ikintu kiboshye isi kikaba cyaratubereye kigirwa mana abantu bose bari ku isi ni cyanditswe kiri muri Yohana wa mbere 2:15 bene data ntimugakunda isi n'ibiri mu isi ntimugakunda isi iyo tuvuga isi ntituvuga ubu butaka ntituvuga ikirere turavuga uno mubumbe n'ibiwurimo byose bibengerana biteye irari bitera kwifuza no kumva dushaka kwiramamo kugira ngo tuyinezererwemo mu buryo bw'umubiri tutariberamo kugira ngo tunezeze umwami wacu mu buryo bw'umwuka Yohana kongera akavuga ati nibiri mu isi ibiyuzuye ibiyirimo ibyo turebesha amaso y'umubiri amazu meza amafaranga ubwiza bw'umubiri bubengerana ya imyenda myiza inkweto nziza amamodoka meza ibigezweho ibi biryohera binezeza kamere muntu nibiri mu isi nimba uri umukristo uvuga ngo wakiriye Yesu ariko umutima wawe ugahora ufite uwo mururumba w'ibyo bintu by'isi n'ibiri mu isi wavuga gute yuko ukunda Imana Pawulo niwe uvuga neza ngo bene data nimba twarapfanye na Kristo tukazoranwa na Kristo twe guhoza umutima wacu kubiri mu isi ahubwo duhoza umutima wacu kubiri mu ijuru iyo Kristo ari yicaye iburyo bwa data kuko isi irashirana n'irari ryayo irashirana n'ibyifuzo byayo ntitugakunda isi n'ibiri mu isi rero iyo umuntu afite umutima w'umururumba
w'isi n'ibiri mu isi, cyane cyane yuko umuntu aba ari muri kompetisiyo zo gushaka kwemeza abandi ko nawe agezweho, afite ubutunzi, afite amafaranga, afite buri kintu cyose yigejeje, kuko isi ya none abantu bakubahira ku bwenge bw'amashuri, diplome, PhD, ya ubumenyi bw'isi, uba warize cyane kaminuza, bikaguhesha ubutunzi, bikaguhesha akazi keza, bikaguhesha icyubahiro, bikaguhesha amafaranga, bikaguhesha kubicyuri cyo no munsi wa none ukomeye mu butegetsi, ukomeye mu bucuruzi, ukomeye muri ekonomi, ukomeye ya mu banyamahanga, bikaguhesha icyo cyubahiro. Ariko ku Mana ntabwo ubukomeye, uri ubusabusa. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo byakumarira iki gutunga ibiri mu isi byose ngo ugatakaza ubugingo bwawe bukajya muri Gehinomu, byakumarira iki? Yesu ajya kuvuga ku by'isi n'irari ryuzuye mu bantu, yavuze ati byakumarira iki kunguka gutunga ibiri mu isi byose, ariko amaherezo bwa bugingo bukajya muri Gehinomu, byakumarira iki? Rero iyo umuntu ari muri iyo periode yuko yumva yuzuye irari ry'umubiri n'iby'isi, gukunda Imana ntabwo kuba kuri muri we nk'uko Yohana bivuga. Kuko ikiri mu isi cyose ari ibyifuzo by'umubiri n'ubwibone bwa buno bugingo bitanduruka kuri Data, ngo kandi siri gushira na nyirari ryayo. Biba ari ibigirwamana, kuko biba byamaze gusimbura urukundo ubu bikunze n'iraro bifitiye, biba byamaze gusimbura kubaho kwa Kristo mu bugingo bwawe. Deja aho ubu ufite eshake imbere y'Imana, ubu ufite eshake imbere ya Kristo, kuko yabaye uwa nyuma, hari ibindi byamubanjirije imbere. Niyo mpamvu rero mu gihe cy'ibyago n'amakuba uzaterwa, maze bya bintu washizeho umutima cyane, wiringiye isengesho ryawe no gutaka kwawe bise nkaho bitumvirwa, kuko Kristo abanza arebe ko ibyo wizeye bishobora kugutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba. Niko bimera. Icyo Imana ikora ni uguhinyuza umwana w'umuntu ibyo yiyumvira. Iyo wiringiye amafaranga, ibyago biragutera, indwara zikagutera, kugambanirwa bikaza, gufungwa bikaza, kugira ngo Imana irebe ko amafaranga wizeye ni abantu wiringiye, n'ibintu wiringiye bizagutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba. Ariko umuntu wagize Imana ya mbere, Kristo akakubera uwa mbere, akakubera ubwugamo n'ubuhungiro muri situation yose, akaba ari uhanze amaso, akaba ari uba prioritaire, akaba ari wo umukundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga, ndakubwiye ngo urindirwa muri we, kandi nta kintu na kimwe cyaguhungabanya uko cyaba kimeze kose. Ngubwo uko abantu baguka mu kwizera nuko bimuye ibigirwamana bakimika Kristo muri bo. Rero hari ibintu ushobora kugira ibigirwamana. Imiziki ushobora kuyigira ikigirwamana, kuko kamere yawe ikunda imiziki y'isi. Wakumva konsere za Baraki Dube zaje ukaba wahubutse, izaba Beyonce ukahubuka, izaba zimwe za muri za bari Bongo Flava z'aba Tanzania, z'abanyakenya, z'abaki, z'abarasta, z'aba hip hop, sinzi, ukumva urabifilinga cyane, birakuryohera, ujye umenya ko nta Kristo aragira ikibanza muri wowe. Umuntu wese uryoherwa n'umuziki w'isi n'iby'isi, akabikundisha umutima we wose, akumva niyo feeling ye, Kristo batarafata ikibanza. Icyo ni icya mbere, kigirwamana. Kigirwamana cya kabiri, iyo wumva muri wowe football, umupira w'amaguru, izi champion league champion tubona mu mateleviziyo, ushobora kuzigirira umwanya uhagije wo kuzireba ukarara udasinziriye, ukumva urazifiringa, ukumva urazifanatiza, ukumva zirakuryohera, za Chelsea, za Barcelona, za Manchester United, ukabuza amateka yazo, ibijyananye na FIFA byose, kandi ukabifatira umwanya kabisa, uzajya umenya ko Kristo ntaraba Imana muri wowe, haracyari ibigirwamana bimwitambitse imbere. Iyo ubona itabi cyangwa se inzoga bikuganza bikakubuza amahoro, ukumva utarara udasinze, ukumva utarara utabonye amatabi ngunywe, ukumva umutima wawe umeze nk'ufite icyaka, urarurumba muri wowe, urarurumba, utabifite wabuze amahoro, nta mahoro ufite, ntusinzira kuko utabonye itabi, kuko utabonye inzoga ngo urarunywa. Jya umenya ngo Kristo ntabwo araba umukiza wawe.
ntabwo arafata ikibanza. Hari ibigirwamana wahaye ubugingo bwawe n'ubwenge n'imbaraga zawe zose. Nuba uri muri politiki, reka tuvuge ku bya politiki. Hari abantu bamwe batuhamagara bakatubwira bati ngo nongo yangu urumva ngo ibintu bya politiki tubireke. Oya, ntabwo tuzabireka, ntibishoboka, tuzabivugaho. Kuko ni muri mu ishyaka rya politiki, sinzi ryari ryo, ariko urikundisha umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, niho umutima uri. Mu binyoma barimo, mu mipangu barimo, mu bugambanyi barimo, mu buryarya barimo, niho umutima wawe uri. Ndashaka kukubwira ngo igumirizaho, igumiraho ngo uko nta Kristo ufite, nta Kristo uradomina, nta Kristo ufite mu bugingo bwawe, ntawe, ne, ntawe. Ntabwo Kristo abangikanywa n'ibyo. Cyo ndakubwiza ukuri, ibyo byakubereye ikigirwamana, bigumemo rwose, nta ukubujije n'uburenganzira bwawe. Buri Imana aduhe uburenganzira bw'amahitamo yacu, ariko kondisiyo n'amategeko by'ishyaka rya politiki urabyumvira kandi urabyubahiriza, n'abashoboje ibyo bagutegeka n'ibyo ukora ku bw'inyungu zabo, nawe batakwibagiwe kukuvunguriraho. Ariko amategeko ya Kristo ntayo witayeho. Bagiye muri meeting, bagiye muri manifestation, bagiye kwiyamamaza, ubajya inyuma ndetse ukagira umuhate mwinshi wo kubitegura, ndetse ukabitangamo n'amafaranga yawe n'umwete mwinshi kubera igipindi cyinshi, ndakubwiye ngo nta Kristo ufite, kuko bikuremamo umwuka wo kwanga abatari kumwe nawe muri iryo shyaka rya politiki. Amashyaka abiri aba ameze nk'abamukeba, bamwe barwanya abandi, bamwe bapinga ibitekerezo by'abandi, nawe uri mu ba opozo barwanya abandi. Kubibamo ni uburenganzira bwawe, ariko ntuzibeshye ngo ufite Kristo muri wowe. Kuko ikondisiyo iravuga ngo ukundishe Kristo umutima wose, ukundishe Imana umutima wose n'ubwenge n'ubugingo n'imbaraga. Ariko ufite gukunda ishyaka rya politiki n'imbaraga zawe n'ubugingo bwawe n'ubwenge bwawe bwose. Rero Kristo nta mwanya afite, ni ikigirwamana. Tugaruke ku butegetsi bw'iyi si n'abamizisiya n'abafutubalere. Nabo ufite umutegetsi ukunda, kuko ubutegetsi bw'ikigihe nibwo bufite za media, nibwo bufite amateleviziyo, nibwo bufite amaradiyo. Ukunda perezida w'igihugu naka akuri mu maraso, ministre se, ambasaderi se, diplomate furani se, mizisiye naka, curanzi naka, umuhanzi naka, umustare naka muri football, uramufiringa mu mutima wawe ukamwiyumvamo ukumva rwose, kutamubona bikubujije amahoro, n'uwamusebya wamwica. Ndetse yagize abamuvuga nabi, kamere muri wowe irabyuka, ukumva muri wowe umujinya uraje, habyutsemo ikintu utazi cy'uburakari kirabyutse. Kuko bakuvugiye ukunda, bakuvugiye perezida wawe nabi baramukrititse, bakuvugiye ministre wawe nabi, bakuvugiye umuhanzi ukunda cyane, bakuvugiye umukinnyi w'umupira ukunda cyane, bakuvugiye ishyaka ryawe rya politike, bararisebeje abandi, birakurakaje. Bikurakaje kubera iki? Nuko ari ibigirwamana biri mu bugingo bwawe. Ubakundisha umutima wose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo bwawe bwose. Kristo nta kibanza afite. Ibyo ni byo bigirwamana rero. Kandi ibyo byose birashirana n'ibyifuzo n'irari ryabyo. Ariko Kristo atutswe, avuzwe nabi, asuzuguritse. Imbaraga ya Kristo bafatiwe mu bindi bihugu bagatwikwa n'abayisilamu bakabica bakabagirira nabi. Ntacyo bikubwiye. Umva ntacyo bikubwiye. Ariko nibavuga ku muperezida w'igihugu, bakavuga ku ishyaka rya politiki urimo, bakavuga ku mukinnyi w'umupira ukunda, bakavuga ku bindi,
kamere yawe irabyuka ngiki kigirwa mana rero kigirwa mana kibyura kamere ariko ni muri Kristo Yesu ibyo byose aba yarabiteye umugongo ngibi rero ibintu bituma abantu badashobora kubona presence ya Kristo muri bo niba abantu nitumenye inzitizi zituma tutabona ubwiza bw'Imana mu bugingo bwacu kandi dufite inyota n'inzara byo gukiranuka nuko Kristo tumubangikanya n'ibigirwa mana ntago tumugira uwa mbere ntago tubimbataye Paul aravuga ati ibyari inyungu ibyari ndamu ibyari bifitiye umumaro byose yarafite hari ibyari bimufitiye umumaro akiri umufarisayo idini ryari rimufitiye umumaro ryamuhaga ibihembo yarwanyiraga ishyaka idini ry'abafarisayo yicaga abakristo kubwo inyungu yabonaga mu idini ry'abafarisayo yari umunyacyubahiro yarafite amafaranga yarafite ibintu byinshi Paul intumwa ba Petero bari bafite uburobyi bari abantu bacuruzaga bashakaga amafaranga ba Matayo bari abatoza kuri bakwitaga ibigavu bazakayo bari ibaga mu misoro ariko bose baravuga bati ibyari inyungu zabo barabiretse bahisemo kubitakaza barabihomba kugira ngo bunguke ibirushaho kuba byiza bunguke ibifite umumaro bunguke kibiruta ibyari ndamu yanjye nabibonye nk'amase byahindutse igihombo kugira ngo nunguke ubundi butunzi bwo mu mwuka butagira akagero ari bwo kumenya Kristo ngaba abantu rero bakundishije Imana imitima yabo yose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo hari ibyo bemeye gutakaza kubw'uwo mwami Yesu Kristo nawe ntiyabakoze isoni mu minsi yo kubaho kwawe abantu b'iki gihe rero dufite ibigirwa mana turagenda n'ibigirwa maha tukabeshya ngo dukunde Imana murekane n'ibigirwa mana bene data ibyo nibyo bituma amasengesho y'abantu adasubizwa ibyago n'amakuba nabyo bikaba bidutegereje imbere ngo noneho Imana irebe yuko ibyo twiringiye n'ibyo twizeye bizadutabara ku munsi w'ibyago n'amakuba yeye imbere niho habi kuruta huvuye ibiro biradindiza abantu kutabona agakiza gashyitse ngo umwuka w'Imana akorane nabo nidusoma no mu cyanditswe kiri mu Baheburayo igice cya 12 dore ku gice cya 6 daheri hanyuma turaza kugera mu cya 12 umurongo wa mbere nicyo gituma dukuriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo ababo bari no mu bya Kristo abiki gihe rero ntago turinjira no mu bya Kristo turi mu bya madini turi mu by'abantu bihangira turi mu bihangano bifabrication turi mu mishinga turi inyuma y'abantu ntago turi inyuma ya Kristo turi inyuma y'abanyamadini turi inyuma y'abanyapolitike turi inyuma y'abajura turi inyuma y'abambuzi turi inyuma ya turi inyuma y'abicanyi turi inyuma yabo ntago turatumbira Kristo ngo tumujye inyuma tubere umwami n'umukiza umwuka w'utuyobore tukigira imbere ngo tugere aho dutunganyirizwa rwose twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwa ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'iby'urubanza rw'iteka icyakora Imana nibikunda twigira imbere uyu mwanditsi avuze ngo twigira imbere abantu hari abantu batigira imbere bahora hahandi niwe witera kuguma hahandi kuko ufite ibigirwa mana ibintu ushyizeho umutima y'ibintu Kristo ntabwo abangikanywa bene data ariko dusimbutse tukajya mu gitabo cy'Abaheburayo noneho 12 umurongo wa 2 umvuko Paul ahugura bavuga ko ari Paul yaba yaranditse igitabo cy'Abaheburayo ntibaramenya neza abashakashatsi ariko reka dufate ko ari Paul cyangwa se n'izindi ntumwa uyu mugabo aragira ati nuko natwe ubwo tugoswe 12 mu wa mbere nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bibangana bacyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba
numva ko atari Imana ikikwambu ikikwiyambura siza kukikuraho ni wowe ugomba kukiyambura ni muri muri Kristo koko ukagihunga ukagihungwa uko kigukurura ukagihunga ukakima umwanya ni ukwiyambura cyagikunze kutwizingiraho vuba dusiganirwaho dutegere aho dutegekwa kwihanganya urumva haraho hari haraho bari baga nabivuga gute haraho baganaga haraho bari batumbire haraho bajyaga kandi bagomba kuhajya basiganwa dutumbira Yesu wenyine kuko ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose wihanganya umusaraba kubwa ibyishimo byamushizwe imbere ntiyita ku isoni zawo yicara uburyo bw'intebe y'Imana rero uyu mugabo arahugura abwira bene data ati dutumbire Yesu wenyine none tugaruka no munsi ni ibintu bingana icyo tumbiriye ndamya neza ko abantu dufite ibintu byinshi dutumbiriye abantu bafite ibintu byinshi batumbiriye nawe ufite ibyo utumbiriye banza ushyire ubwenge ku gihe urasanga Kristo afite ibigirwamana byamukeba mu mutima wawe ufite ibintu utumbiriye washyize imbere cyane bitumye Kristo adashobora gukorera mu bugingo bwawe. Ibyo tuvuga umururumba w'amafaranga, ubusinzi, ubwanzi, amashyari, politike, gukunda abagore, gukunda abagabo, irari ry'iby'isi, urabitumbira. Ubishaka n'umwete mu manyanga mu mayeri mu binyoma mu bugambanyi mu kumena amaraso y'abandi mu bwicanyi kugira ngo ukunde wirundanyirizeho ubutunzi bw'isi urabitumbira Kristo mushyira ku ruhande ngibyo bigirwa mana bituma abantu badashobora kubona imikorere ya Kristo y'umwuka wera mu bugingo bwabo bikazabafata rero igihe kinini kugira ngo babanze baruhe bananirwe bagwe mu kaga bagwe muri yashek bagwe mu ngorane hari abagabo tubona muri Bibiliya batumbereye Imana byanditswe bitubwira yuko Dawidi n'ingabo ziwe ngo baraterwa mu mujyi witwa Gasikuragi baterwa n'ababisha babo babanyaga abagore n'utuntu twose bari bafite ngo bagarutse bavuye ku rugamba basanga banyazwe. Bibiliya iravuga ngo Dawidi ngo yerekeza amaso ye ku Uwiteka, yerekeza amaso ye kuri Kristo, ku Mana. Ngo abantu bendaga gusa n'abamutera amabuye, bendaga kumwica. Kuko yari yakomanze nabo urugamba. Kuko inyuma ntiyasize abarinda imiryango yabo. Ingabo zose zijyana ku rugerero. Ariko ngo aho yatumbiriye Uwiteka, Uwiteka ntiyamukoze isoni aramubwira ati gabi gite uragaruza ibintu byose ndi kumwe nawe. Bene data, ntitukarebe cyane imibereho y'ubu buzima bwo mu buryo bw'umubiri. Iyi niyo iduhangayikishije, niyo ituraza ku ijoro tugahora duhahamutse kuko utizera ko iyakuremye ikaguha kubaho ukaba ukuze ugeze muri iyo myaka urimo ari nayo ibasha kukumenyera ibigutunga. Ahubwo ikibazo ni umutima wo kunyurwa kugira ngo urusheho kuyiramya no kuyisenga no kuyigira iya mbere mu bugingo bwawe. Rero iby'umwuka bihabwa abamugize uwa mbere Kristo nibo aha iby'umwuka. Abanyamubiri bagwa mu mutego w'ibyo bararikiye. Ngira itorero rero rya mbere, impamvu mubona imbaraga zakoranye n'itorero rya mbere ry'abizera mu gihe cy'intumwa za Yesu Kristo niwe bari batumbiriye wenyine, ntibigeze bivangavanga. Ntabwo wabona bizera bo mu itorero rya mbere bivanga muri politike y'Abaroma, ntiwabona bivanga mu bunyedini bw'Abafarisayo. Ryari itsinda ry'abantu batandukanye n'abandi bose bari ku isi. Bari abantu bibonaga nk'abanyamahanga mu bapagani, bibonaga nk'abanyamahanga mu bihugu babaga barimo. Bakomeje umurage n'umuco n'amategeko y'umwami wabo Yesu Kristo. Icyo bari bategereje nuko Kristo yagombaga gukorera muri bo kugira ngo yiheshe icyubahiro
muri abo banyamahanga batizeraga b'abapagani babona imana y'abakristo bitandukaniye n'ibigirwamana abapagani basengaga. Ariko uno munsi se wakuraho abapastori bahagaze mu mwanya wo gutumbira Kristo ngo baheshe imana icyubahiro, wakuraho abavuga butumwa, wakurahe ababishop, wakurahe abapotre, wabakurahe, wakurahe iryo torero ngo tubonekemo presence y'Imana, duheshe imana icyubahiro ku bapagani. Niyo mpamvu amaleta y'abapagani ari kudufatira ibyemezo. Uno munsi abakristo n'abitwa abakozi b'Imana bari munsi y'ubuyobozi bw'abapagani, bari munsi y'ubuyobozi bw'amategeko y'abisi, kuko abantu ntabwo bameshe kamwe ngo batumbire Kristo wenyine. Abantu dukora ama eglise turi kuri target yo gushaka amafaranga, dukora ama eglise turi muri target yo gushaka ubukire, gushaka aba sponsor, gushaka aba missionnaire, kubaka bazilika binini, kwigurira amamodoka, kwigurira amazu, business. Niyo mpamvu bisuzuguritse iby'abakristo b'iki kinyejana cya nyuma turimo. Reka eglise bazifunge rwose, nta gaciro, nta cyubahiro cy'Imana kibirimo. Ni business mu zindi business. Niyo mpamvu dusuzuguritse. Ibi ndabivuga kugira ngo bene data twikebuke, twisuzume. Buri muntu wese ahagarare mu mwanya wo kuvuga ati Kristo nshoboza, kuko ndi umunyantege nkeneye kukugira uwa mbere, nkeneye kutegeka, nkeneye kuganza ubugingo bwanjye, nkuraho ibigirwamana binyitambitse imbere. Kristo azabikuraho, n'umusaba ko gukuriraho ibigirwamana azabikuraho. Ikintu cyose cyakwitambika imbere kikakubuza ubugingo, kikakubuza ubusabane bwawe na Kristo, Kristo akigukuriraho. Natwe ibyo nanjye ibyo nabibayemo igihe nahishurirwaga ubutumwa mu myaka myinshi itambutse. Niryo ryayisengesho ryanjye, Kristo nkuriraho ibigirwamana, ubanze umbere uwa mbere, apana kukuvuga mu magambo, bubu buzima, kandi niko mbayeho. Uwashaka agacimanza akambeshyera akampimbira akavuga ibindi byo ashaka kubera amashyari n'ibindi, ariko umutima wanjye Kristo niwe wa mbere, ibindi biza nyuma, ariko umwami wanjye niwe wa mbere. Bikubera uko rero nawe Kristo abaho umugisha kuri kino kigwa cy'uno munsi, kino somo tubigishije byo gukuraho ibigirwamana byose, ugakundisha Kristo umutima wose n'ubwenge n'imbaraga n'ubugingo. Uko bisanzwe rero dutanga inyigisho, tugaha abantu uburenganzira, icyo tumva ukazatubaza kuri telefone cyangwa se kuri groupe za WhatsApp, cyangwa se tukatwunganira ku cy'umwuka w'Imana yaba yaguhishuriye. Umwami Yesu Kristo abahe umugisha. Inyigisho muzigezweho na Back to the Bible. Ni mwene Data Laurent Bahati kuri telefone guteranya 31 41 5 49. Dukureho ibigirwamana kugira ngo Kristo abone aho akorera. Umwami Yesu Kristo abahe umugisha. Ndizera ko umwami akomeza kubana namwe no kubashoboza kubyumva no kubahisha.